akanyaga twicara mu nkambi bakatubeye ngo urataha mu Rwanda ngo wabaze ibyawe ngo bakakurigise mbese urukundo twahabonye amajyambere twahabonye nta n'ahandi hantu tuzayabona iyo wahunze ukicara bakwita impunzi ntago bikunezeza ariko noneho igeze mu gihugu cyawe birakunezeza umunyarwanda wese afite agaciro tubaye ikaze mu kiganiro cya Minisiteri y'imicungire y'ibiza n'impunzi Minisiteri ifite mu nshingano zayo kwita ku batahutse ndetse no kubasubiza mu buzima busanzwe ikomeje gukora ibishoboka byose kugira ngo abatahutse bari mu Rwanda bakomeze kugira imibereho myiza mu kiganiro cy'uyu munsi rero tugiye kurebera hamwe igikorwa cyo kubarura abo batahutse batishoboye kugira ngo babafashwa mu mushinga ugamije gusubiza mu buzima busanzwe abatahutse kugira ngo babe babona amacumbi cyangwa se ibindi bikorwa byabafasha kwiteza imbere ibyo tugiye kurebera hamwe mu kiganiro Umushinga wo gucyura impunzi no gusubiza mu buzima busanzwe abatahutse ni umushinga ugamije gufasha abanyarwanda gutahuka ndetse no gusubiza mu buzima busanzwe abatahutse akaba ari umushinga wa Minisiteri y'imicungire y'ibiza n'impunzi washyiriweho abatahuka muri rusange ndetse na bamwe mu banyarwanda batishoboye ukaba bafasha kwiteza imbere binyuze mu kubashakira icumbi amatungo yo korora cyangwa simbuto yo guhinga mu rwego rwo ku tegura no kwitegura gushyira mu bikorwa icyemezo cyafashwe cyo gukuraho ubuhunzi ku mpunzi z'abanyarwanda zikiri hanze leta y'u Rwanda yahise yitegura uburyo igomba kwakira abo bantu batahuka umushinga rero dufite ni uwo gufasha abatahuka kubakira no kubasubiza mu buzima busanzwe urebye muri rusange nyine ugenewe abatahuka uretse ko muri gahunda yo gufasha impunzi zitahuka dufitemo na gahunda yuko mu rwego rwo kwirinda yuko hazamo ibintu bimeze nk'amashyari kuba dufashamo n'abandi bantu baba baraho impunzi zifashirizwa ariko bakenenye cyane ni ukuvuga ngo urebye nka 2/3 by'umushinga bijya kubatahutse kimwe cya gatatu kikaba cyagenerwa abatifashije bari mu turere tumwe n'abatahutse bari gufashirizwa mu cyiciro cyawo cya mbere uyu mushinga wo gucyura impunzi no gusubiza mu buzima busanzwe abatahutse wakoreye mu karere ka Rubavu ka Musanze Nyabihu Bugesera na Nyamagabe mu kwagura ibikorwa byawo uyu mushinga ukaba uzagera no mu karere ka Rusizi Nyamasheke Karongi Rutsiro na Ngororero Minisitiri ufite mu nshingano zo kwita ku batahutse aravuga ko batahuka bakomeza kwiyongera akanavuga kandi ko Minisiteri ifite mu nshingano zayo gucyura impunzi ndetse no gusubiza mu buzima busanzwe abatahutse ifite gahunda yo kuzakorera mu turere twose tw'u Rwanda muri rusange umushinga twawutangiye guhera muri 2013 duhera mu turere dutanu ariko biteganyijwe ko tuzagenda twagura tujya no mu tundi turere ubu rero muri utwo turere dutanu byari ngombwa ko tujya mu turere tukagenda tujya mu murenge tugenda dufata umurenge ugirimo impunzi abatahutse kurusha abandi kugeza igihe tuzagenda twagura tuva mu murenge tujya mu wundi tukaba tugeze muri fase yo gufata utundi turere dutanu ubwo nabwo tuzafashwa uturere tugende tujya mu murenge twimura tuva mu murenge tujya mu wundi kugeza igihe mbese muri makeya bigamijwe yuko umuntu wese watahutse utarageza agira inkunga abona azafashwa kugira ngo asubire mu buzima busanzwe ku buryo burambye akarere ka Rusizi ni kamwe mu turere turi kuberamo ibarura ry'abagenerwa bikorwa b'uyu mushinga umuyobozi wungirije ushinzwe imibereho myiza y'abaturage yavuze ko batahuka batishoboye babanza guhabwa ubufasha muri gahunda za leta zisanzwe zo gufasha abatishoboye mu gihe bategereje imishinga ibafasha kwiteza imbere ku buryo burambye baraza bakanyura muri centre ya transit hari ya Nyagatare iyo bavuyemo basubiza mu buzima busanzwe bakasubira mu miryango yabo kubera ko benshi baza ntacyo bafite nibyo basize basanga ntabihari byarangiritse bimwe na bimwe hari uburyo babagenerwa ibibatunga mu gihe gito ariko ibyo bibafasha kugira ngo nyine biyintegre mu buzima babashe gukora nk'abandi banyarwanda abajya guhinga abacuruze bakora indi mirimo ishobora kubafasha ibibazo bahura nabyo bimwe ni ibibazo tunabafasha gukemura nk'ibibazo by'amasambu
umuntu yarasize nk'isambu ye wenda agasanga abandi barayokipye, yaba asize nk'inzu ye agasanga wenda yarangiritse. Ariko iyo aje bikagaragara ko ari umuntu wafashe iyo sambu mu buryo bunyuranyije n'amategeko, twe nk'ubuyobozi icyo dukora ni ukumusubiza imitungo ye. Ikindi iyo asanze nk'inzu yarangiritse bigaragara ko nta bushobozi afite bwo kuba yayisana, ubuyobozi tumufasha kuyisana. Iyo hari ababonetse ko bafite vulnerability, bafite kutishobora, n'ubundi ko Leta yashyizeho gahunda yo gufasha abatishoboye, abo nabo bajya muri za gahunda za social protection cyangwa se gahunda yo gufasha abatishoboye, tukabafasha muri za gahunda za VUP, gahunda z'ubudehe, izo zose gahunda Leta n'ubundi yashyizeho zo gufasha Abanyarwanda bigaragara ko batishoboye, abo nabo tubayintegratingamo bakajya muri gahunda nk'iz'abandi Banyarwanda. Abatahutse nabo bivugira ko bishimiye gutaka mu rwababyaye, bakanishimira ko bakiriwe, ariko banagaragaza ko bafite ikibazo cy'amikoro, bakifuza uwabafasha ngo nabo babone aho bahera biteza imbere. Gusaho muri make uko twabikekaga, uko twabitekerezaga, siko bimeze. Mudusura twari tugifite mbega amava mu mahanga, ako muri uyu munsi wa none hari cyahindutse. Ni ukuvuga ngo mu gihugu twasanze ko ibintu byinshi babibeshyaga. Cya mbere nabonaho ni uko babeshyaga ko hari inzara, nta nzara iri mu gihugu. Mu gihugu ibyo kurya birahari muri make, biruta no hirya iriya aho twabonaga ko ariho hari ibyo kurya. Mbo wenda ikibazo cy'impungenge tugifite ni impungenge zo kubona akazi, zo gutangira kubona uburyo twakora nk'abandi, tukamenya inzira twanyuramo kugira ngo tubone mbega imibereho nk'iy'abandi nabo bafite. Kerekeye umutekano, kerekeye ibyo kurya, kubyerekeye mbega imibereho ya kimuntu, numva nta kibazo muri make. Ubwo ndiho ni uko ntingira umuturage kugira ndebe ko naramuka. Iyo ihinga ririho ubwo umuturage ndamubona nkahinga nyine. Icya mbere nakumva nakwifuza, kuko bitewe n'uko nk'aho kuba nabonye aho ntura nkabona mbega n'inzu byaba bindi byose, ubundi buzima bwose bwo bujya bushoboka. Ukuntu mbayeho ubu bana banjye twazanye nyine baratandatsa, bajya kugura udutoryi mu karangiro bakatandatsa, nkabona banzaniye icyo ndarira. Ikintu nifuza, ndifuza ko bampa imiryango nshyira ku nzu yanjye, bakampa n'icyo ndaraho. Njye nkigera mu Rwanda kubera ko nahungutse mu rwego rwa gisirikare, nari umusirikare, nahise njya mu ngando i Mutobo, nkora ingando ndayirangiza, ndaza ntangira no guhangana n'ubuzima bushya. Njyewe mu byo nifuze ko bamfasha mu buryo bwo kubona amabati, umuntu akaba yabasha kubona uko yiyubakira, bakamfasha kumpa ubworozi, nuko uburyo nabona ubutaka bwo kuba nakoreramo umushinga cyangwa igikorwa. Icyo bizahindura ku buzima bwanjye ni ukuvuga ngo niba nari ndiho nabi, niba nta nari nkeneye korora, nkaba mbonye ubworozi nkorora, umwana wanjye ntabwo yarwara bwaki kandi noroshye, ntabwo ubutaka bampereza bwa buri fumbire kandi noroshye. Ndumva byahindura ikintu kinini ku buzima bwanjye. Ngeze mu Rwanda nta kibazo mfite, nageze mu Rwanda asanga ari amahoro, umutekano ari wose. Ibyo kurya byo kwambara byo ni ubuzima busanzwe, ni ukubimenyera. Mbese nko kuba nakwambara ni nk'uko umuntu yama akazi cyangwa se nk'umuvandimwe akaba yafashisha nk'umwenda. Umuyobozi wungirije ushinzwe imibereho myiza y'abaturage mu karere ka Rusizi avuga ko uyu mushinga wo gucyura impunzi no gusubiza mu buzima busanzwe abatahuka uje ari igisubizo cyane cyane ku batahutse bari muri aka karere ka Rusizi, ngo bizafasha abagenerwa bikorwa kwikura mu bukene ku buryo burambye. Minisiteri turayishima cyane kubwira iyo proje, kuko mu by'ukuri ni proje ije kutwunganira muri gahunda twa dusanzwe no muri dufite yo kwita kuri aba bantu. Ubundi nk'akarere nk'ubuyobozi muri gahunda yo gufasha abatishoboye tugira ibyiciro bitandukanye. Ibyo byose tugerageza kubafasha uko dushoboye, ariko iyo tubonye nk'umufatanyabikorwa w'uryo nka minisiteri bitubera byiza kuko hari sharije biba bitugabanyirije. Ni umushinga uzafasha ba bantu kwifasha mu itungo akaryorora rikunguka rigatera imbere, akagurisha akahinga rikamuha ifumbire. Ni ukuvuga ngo iyo umuhaye iryo tungo nawe ahasigaye arirwariza akirwanaho agatera imbere. Uvuga uti
ibyumuhaye bwa bufasha mu yobora sustainable cyangwa se n'ubufasha buzabagiraho mugeza mu gihe kirambye. Tagari kimwe nuko wa muha bya biryo tubaha batahutse akagenda kabiri ukwezi kumwe birarangira. Niyo mpamvu twebwe mu byukuri dushimira projet tushimira ministeri kandi tubizeza ko tuzafatanya muri implementation yayo kugira ngo igere koko umugenerwa bikorwa uyikwiriye kandi dukurikirane ko ishyirwa mu bikorwa. Nyuma yo kwibonera uko bakiriwe bakabona gahunda zibashyirirwaho zibafasha kwiteza imbere bakanabona ukuri kunyomoza ibihuha bise by'u Rwanda bumvaga bakiri mu mashyamba, abatahutse bongeye guha ubutumwa abakiri mu buhungiro babashishikariza gutahuka. Icyo nabwira abantu bakiri hanze ni uko nabakangurira gutaha, kuko n'ubundi natwe twaje bavuga ko nituza bazatwica kuhungutse bahita bamwica, ariko ni ikinyoma. Twese turiho, yewe n'abari hanze harimwe abo tuvugana, hari n'abamwe nakabashije gukangurira gutaha bakaba baratashye. Ubwo ni ubuhamya natanga, kuko mfite nk'abantu barenga nka 4-5 nakanguriye gutaha kandi barataha. Naho bagereye mu Rwanda nta kibazo bari bahura nacyo. Abo rero nibo bashobora kumfasha ku bandi basigaye kugira ngo nabo babe bataha baze dukomeze kubaka igihugu cyacu. Baratubwira ngo batashye barabica, ariko kuko asanze ari ukweshya sari cyo nabaye. Nkaba nakwifuza ko umuryango wanjye yasigaye muri Congo nayo yataha ikaza mu Rwanda kuko babakeneye, abona hasanze aribo babyeyi babo. Minisitiri ufite mu nshingano zo gucyura impunzi no gusubiza mu buzima busanzwe batahutse avuga ko ibi bikorwa bigaragariza abakiri mu buhungiro ko Leta yiteguye kubakira, akabashishikariza gutahuka. Icyo nakomeza kuvuga mbwira cyane cyane abakiri hanze ni uko mu by'ukuri Leta y'u Rwanda yateganyije byose kugira ngo ibafashe. Hari ushobora kuvuga wenda ati sintahuka kubera kumva afite ubwoba, bavuga ati ndatangira ubuzima bushyashya ndabutangira gute, uwo nguwo namubwira ko nta mpungenge agomba kugira kubera ko byose biteguye kugira ngo afashwe gusubira mu buzima busanzwe. Ikindi nanone mu rwego rwo gushyira mu bikorwa kiriya cyemezo cyo gukuraho ubuhunzi ku mpunzi z'Abanyarwanda, ikindi nababwira yuko mu by'ukuri ntabwo cyakora kuvuga ngo urajije mu gihugu, ntabwo Leta y'u Rwanda igamije kugira ngo abantu bose bakumunzure bavane hanze ibarunde mu gihugu. Ushaka gutaha wese turamwakira, nubwo bose bavuga uyu munsi bati turashaka gutaha bose bataha. Binyuze mu mishinga Leta y'u Rwanda igenda igirana n'abafatanyabikorwa batandukanye ikafasha abatahutse gusubira mu buzima busanzwe, abaturage bamaze kwiteza imbere. Bamwe bahawe amacumbi, abandi bahawe amatungo yo korora, abandi bafashwa kwiga imyuga ndetse banahabwa ibikoresho bibafasha gutangira imirimo itandukanye. Naho uyu mushinga wo gucyura impunzi no gusubiza mu buzima busanzwe batahutse kuba watangira mu kwakira 2013 mu turere dutanu wamaze gukoreramo wafashije abagera ku 113,000 ibaha ubwisungane mu kwivuza, 185 bagenewe isakaro, 481 bahawe imbuto n'amatungo magufi, ndetse n'abanyeshuri 577 nabo bahawe ibikoresho by'ishuri. Mwiyumviye ko abanyarwanda batahutse bakomeza kugerageza gukora uturimo dutandukanye kugira ngo babe babona ikibatunga, ariko bakaba bagaragaza ko hari ibibazo bahura nabyo nko kubona aho kuba ndetse no kubona imirimo bashingiraho nabo kugira ngo babe bakwiteza imbere. Iki rero akaba ari ikibazo Minisiteri ifite mu nshingano zayo gusubiza mu buzima busanzwe abatahutse ikomeza gushakira umuti binyuze muri uyu mushinga ushinzwe gusubiza mu buzima busanzwe abatahutse, bakaba bazahabwa ubufasha butandukanye kugira ngo nabo babe babona aho bahera maze babeho nk'abandi Banyarwanda bose basanze mu Rwanda. Abakiri mu buhungiro rero bakaba bakomeje gushishikarizwa gutahuka kuko nabo Leta y'u Rwanda yiteguye kubafasha kugira ngo babasubiza mu buzima busanzwe. Reka turutse ku bindi bisobanuro muhamagara nimero 170 itishyurwa ya Midimari. No mu kiganiro cy'ubutaha twongeye kwifuriza abakiri mu buhungiro gutahuka.